Yakwiyandikishije umwana, ndavuga ubwo ku ruhande rw'ababyeyi b'abagore. Ku murenge hari igihe ugera ntubona abayobozi mu buryo bwihuse, n'igihe kikabarengana. Hano uko mbona hasa nabi ra. Igitekerezo cyiza cyane, kuko urabona serivisi zo ku mirenge no kuyusanga. Yezu na Mariya bikibeho yemwa. Ariko iri Iyo riviye kabutura ribariza uri kwambarira mu mavi. Riviye, nakubaza akantu gato. Yewe, mbaza ibyo ushaka, kuko ibibazo urambaza ntabyo birazamura iyo kabutura wambariye munsi y'ikibuno. Ahubwo wariviye we, ibintu nshaka kubwira byumva, nshaka ko ndangira akadada kari kubikora muri iyi karitsiye, man. Wa mwana we rero, utuntu tw'utudada, ibintu by'ibidada ntabyo nzumva. We ndumbaza udushyimbo, utuzi, utujeri, ko nakurangira isoko ryazo. Akumana isaro yari isa nabi, kambe ndi kuyitunganya neza. Riviye nisa, ntabwo uramenya icyo nzi kuvuga ma. Riviye, wallahi nta gutyo man, ntabwo tugenda ndangire kari akadada ma. Muri iyi minsi wallahi nsigaye njya abana, wallahi nsigaye ndanabiyunye gusa bikaze. Ibyo ni bya bindi byasubije Yezu ku musaraba. Riviye, tugenda tugira kari akadada kitwa, bakita Anita man. Ngo? Riviye we, ni gute ngingita ngasitara unari kureba wallahi? Njye ndi umwasamasi. Ibana tugenda unyereka imana hakuno, mva ndanakomeza wallahi. Yewe, kuba imbwa si ukumoka. Ke ndabona hameze neza uko biri. Tugende wallahi. Uri kuharenga, dore naho hadakubuye, wagira nta mukobwa uhaba. Viye, urakoze. Gakore mu ruhero. Sawa iriviye naribi. Wana viye, komeza kabisa, ubu tuzongera tubonane kabisa viye. Ewana. Usanga None sina n'umuntu uhaba ma. akarangura ko nakoze akazi neza. Cyangwa na. Wallahi reba kechi yanjye wallahi. Ubwo niba yanandiye wallahi iri vumbi ry'aka gace. Ah, icyana muri mosi ewana nahagobotse kabisa. Oh chérie. Icyuki bimeze bite? Ewana baby, nari ngukumbuye wallahi. Karibu be, nanjye nayo ngukumbuye. Ewana chérie, erega ni ikintu kingukumbura kabisa. Rero tugende mu nzu. Ewana kabisa bébé. Kabisa, umva chérie, gira vuba ariko. Ewana umva nanjye gukora umutirisho wallahi. Bagira vuba rwose. Bisa bébé, wari unyiteguye se? Ariko kenshi hari no kunuka. Ntukansebeze kechi yanjye wallahi, nayiguza yanjye. Agomereza Kari kare. bicara. Ewana baby, wallahi none iri joro naje nacaginze, naje nawe bya binini bi. Ngo waje witeguye na biriya bikenshi byawe biri kunuka. Baby, ntukansebye wallahi, iriya kechi nayiguza yanjye. Nta bikenshi byawe rwose, ntabwo wabiteguye. Kwicara. Si uko koza biriya kenshi byawe bikunaniye. Icyana, nzanira amazi manura agacucu wallahi, iri joro nkorera akazi. None se cyuki nta n'icyakora gihari ngo mpazibondo? Umva, reka mbanze nkuzanira amazi, ahubwo ureke kugazinda aho ngaho. Mwumvira baby kabisa, winyaruka mwana. Kabisa. Ay, baby ni tayari tayari kabisa. Ni mumutawarirano wallahi. Reba. Anita wanshinze, waryohewe, ntabwo ushaka kunkingurira. Wallahi. Kasha, waba ugiye gusepera umwana kano kanya, warangiza ukajya gufungura. Baby wallahi, wabona tayari. Ya Rabbi, ewana. Kabi. Ah, baby waje. Umva, naje ariko nubwo natinzeho gato. Ewana. Urebye aka gacucu kani wanyu kaba ari danger wallahi. Ntizeye ko uzanye kwaca ariko. Ibyo byo ni ibintu byanjye bebe. Nizere ko ufite ikofi ihagije. Reba, wazibonye? Reba, ewana kabisa, nikofi ndayiguhaye cyane. Kabisa. Ewana, nanjye uyu munsi nkora akazi. Ninde uri gukomanga? Kabanza ndi umuntu uri hanze. Ariko bebe, wagiye ukinaze abantu b'iminsi wagira bimwe babana babiroze. Uba wicaye gato, ndaje. Ewana, nyaruka nyine nkora umutima usaza. Igihe bakumangiye koko. Ani kabese sha, umaze gukora ku buryo wamfungirana mu nzu niyubakiye? Oya papa, ntabwo nari nabyumvise, nari ndi inyuma gato. Nze ndakwereka icyo ndi cyo sha. Su papa, kutashye kare? Ndatakaye, sinashye mu rugo rwanjye. Ahubwo reka nkubaze, wa mwobo imbeba zacagamo wawufunze? Papa, hose nahafunze. Eh, wafunze n'urugi rw'inyuma warufunze? Nzanira inkoni sha. Papa, yo kumaza iki? Yandi njya nicisha inzoka. Ugiye kwica inzoka irihe? Ntabwo uzi inzoka mpuye nayo. Papa, irihe? Nzanira inkoni ariko. Nkwereke sha. Si ukeneye cyane kiba kiza kimvangiriza isaha. Eh, ndebere Olivier, wallahi uri kwihuta tudusereye wallahi. Gabanya ivogonyo sha. Olivier, wakoroshya ibintu wallahi. Gabanya ivogonyo, buri mu maboko yawe. Olivier, yoroshye wa. Eh. Yoroshye wa. Haguruka, haguruka, umbwire ibyo ushaka. Wana viye wallahi, eh wana unge no kuba twaserera wallahi. Nyumvire. Eh, wana bise bigusozereza kano kanya. Ubu ngiye kugukubita nka Mariya kuko yezaga impuhwe. Viye, waza mbazi kariko. Eko ni ukuri kw'Imana. Noneho kugira ubyemere, noneho reka nze nkwereke, wahiturize nze nkwereke. Ngo viye, bigerageze. Eh, uwo ni umugozi njya nzirika imbeba yansuzuguye. Ahasigaye nawe turebe. Gabanya wana, igabanya wana. Ngabanye. Papa, ibi ni ibiki wakoze? Wowe, nkoni nagutumye iri? Nageze mu nzu ndayibura. None ibi ni ibiki wakoze? Bebe, mfasha wana. Ni ibiki nakoze? Reka nkwereke ibyo nakoze.